Iyi miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka yatujwe muri aka gace irimo ibyiciro bitandukanye harimo imwe muri yitageraho yikinga kubera ko nta mazu yubakiwe ikabirimo gusembera abandi nabamazu bubakiwe akaba yarabasaziyeho kuburyo ngo imvura iguye yose yigwira mu nzu hakaba n'ikindi cyiciro bigaragara ko nibura bo bafite amazu yo kubamo Iyi miryango itageraho kuba hamwe n'abamazu yasaziyeho bose baravuga ko babangamiwe cyane n'ubuzima babayemo bwo kutageraho barambika umusaya dore ko ngo ubuzima babayemo ari nko guhebera urwaje Iyi nzu niyo umuvandimwe yantije nta hantu mba nta hantu ngiraho kuba ndi inzererezi gutyo ubwo reraza kubona wenda kubera ko mfite abana babiraza kubona abana nigwa ndi kubabungana abarayimpizize aka kana turanyagirwana nta kibazo karamenyeye none kagera gute Nubwo pa kuryama no kurambuka gatambi hano kwagamabuye tukaryama. Bona karasaze ubwo nubwo pa kwihengeka mu gutse. Kwagamabuye niho tujyama. Nze ukundo mbayeho imvura iragwa kaburaho ndyama n'abana bakaburaho baryama. Ubwo tukarara duhagaze. None kamabati gasaze none current yangufu mfite zo kuba nakura kandi mabati ntano kunyurwa nuko mbaye. Turi umuryango w'abantu munana. Iyi mvura iguye Ratonaga ikatunyagira. Turatonaga ikatunyagira. Tidumunge tukakomeza kuyibamo. Mu kababaro kenshi batewe n'ubuzima babayemo bwo kutageraho bikinga hakiyongeraho n'ikibazo cyo kubona ibatungana rwunga rurugamba rukomeye iyi miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka irasaba ko yatabarwa ikaba yakubakirwa kugira ngo ibone aho kuba. Bose ndasaba ubufasha ngo mumfashe bayobozi. Mucakira ahantu ho kuba rwose ndabubaha nanjye rwose. Akorwe kinano kunteri kunga mukarebe kundu munje. Fashe mu nkure muraga matsi tata. Umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Nyange bwana ndayambaje Karima Auguste tuvugana nawe ku murongo wa telefone yavuze ko iki kibazo bakizi kandi ko hatangiye gahunda yo kubakira badafite amazu ndetse no gusa nayashaje gusa ngo ubushobozi bwo kubakira iyi miryango yose icyarimwe ntiburaboneka cyakora ngiyi miryango barayisuye maze bagiteza ko nayiri ku rutonde rw'abazubakirwa umwaka utaha. Ushobozi bwo kubakira iyo miryango yose cyarimwe ntiburaboneka ariko nabo bagomba gufashwa gusanirwa ayo mazu twasanga tukizi twavuganye nabo nabo ikibazo bakitugejejeho tubereka ubushobozi buhari tubereka ibiri gukorwa tubereka ko nabo igihe undi mwaka dushobora kuzabashira bari ku rutonde rw'abazafashwa gusanirwa Ikibazo cy'imiryango y'abasigajwe inyuma n'amateka batageraho bikinga cyangwa se batuye mu mazu yabasaziyeho si umwihariko muri uyu murenge wa Nyange gusa kuko no mu yindi mirenge y'akarere ka Musanze aho bagiye batuzwa aba basigajwe inyuma n'amateka bakunze kumvikana bavuga ko amazu bubakiwe yabasaziyeho byumvikana ko inzego zibishinzwe zakagombye kureba ko iki kibazo cyakemuka mu buryo burambye Gaston Nirembere BTN TV Hategekimana Valens yatangaje ko ineza y'Imana Chance Dorcas w'imyaka 5 ari nawe mfura ye na Marie Rose iki gitunu yakigize akiri uruhinja ntibabimenye dore ko bamaze imyaka hafi 3 mu bitaro bya Muhima bakaza kuhava bajya CHIK uburwayi bukaza kumenyekana impamvu yabwo bageze mu bitaro byitiriwe umwami Faisal biri ku Kacyiru umwana arwaye igihe kinini avurirwa mu bitaro bya Muhima noneho bakajya batubwira ko umwana afite ikibazo cya infection zo mu maraso naje kugerageza nsaba transferi barayimpa mujyana muri CHIK kamugeza muri CHIK kamucisha mu cyuma cyitwa scanner igaragaza ko umwana yangiritse amagufa y'umugongo ariko nubwo umwana yangiritse amagufa y'umugongo ntabwo tuzi icyamwangije turagutuma ikizami cyo muri Faisal nagiyeyo bamucisha muri marayo asanga umwana uko kwangirika amagufa y'umugongo byaturutse ku kurwara igituntu kuba yaracyanduye kigatinda kugaragara kugira ngo akire bari badusobanuye ko umwana agomba kubanza akabagwa aya magufa yatandukanye kongera akasubiranya ubushobozi bwayo baduciye ahwanye n'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 819 ngo nibwo bashobora kumukorera akongera umubiri wo kongera gukora kuba muzima uyu muryango uvuga ko wagerageje gukomangaho bishoboka kugira ngo ufashwe kuri ubu bakaba bavuga ko nta bushobozi bafite kuko uretse n'ibikoresho byo mu nzu bagurishije byashizemo ubu banagurishije moto yabagaburiraga nabanje guca kuri RSSB twanditse ku tariki ya mbere z'ukwa munani dutegereza ko badusubiza turaheba ubu tumaze kujyayo inshuro zirenze eshatu batubwira ngo dosiye yacu baracyayigaho njyana muri minisiteri y'ubuzima bageze barambwira ngo nta kintu bamfasha nafite cyangwa giturutse muri RSSB kibereka ko babenaniwe kugira icyo badufasha biratugoye cyane kuko ubushobozi twari dufite
twagerageje nk'ababyeyi kumuvuza ubushobozi bitaraturangiranye byo twari dufite byose twagiye tubigurisha tumuvuza twasigariye twagurishije intebe zo mu nzu umugabo wanjye yari umumotari na moto twari dufite turayigurisha bakomeza basaba bagira neza bagira umutima utabara kubafasha bakaba bavuza uyu mwana wabo kuko bavuga ko buri mubyeyi wese azi uko bimera kubona umwana we ari gutakaza ubuzima dore ko uyu Dorcas yatangiye kubyimba bimwe mu bice by'umubiri we cyo saba inzego nk'izo z'ubuyobozi za leta nuko nazo zadukora ubuvugizi umwana wacu akabona uburyo bwo kuvurwa akaba muzima icyo nsaba leta nuko badukorera ubuvugizi tumara ku cyicaro gikuru cya mituweli nyine bakaba badufasha kuko twagiye inshuro nyinshi kuko hari abantu b'abanyembabazi hari abantu Imana iba yaragiriye neza kwibuka imirimo y'Imana yakoze badufashije baduha ubufasha uyu mwana natwe tukabona abaye muzima twakomeza gufatanya gushima Imana ndabasaba ko badufasha mu by'ukuri uyu mwana tukaba twabasha kubona uko tumuvuza 07 7 8 39 38 ategeka Imana Valens uburyo umuntu yakishaho inkunga hari nimero ya konte 40 40 10 10 15 50 58 iri muri konte ya microfinance yitwa Sajaganza ibarushimwe biwe Kikeve Christian BTN TV i Kigali Mukarugwiza da TV utuye mu karere ka Kamonyi umurenge wa Runda akagari ka Kabagesera avuga ko yaje gufungwa imyaka igera muri 15 ngo gusa yataha agasanga imitungo ye yose ngo barayangije ngo inzu barazisenye ngo ndetse n'ubutaka bwe baraburengereye kugeza izisa akaba nta hantu afite ho kuba ngo akaba agenda araraguza uyu mubyeyi ibi nibyo yadutangarije ngo bashinjaga ngo gushungera noneho ubwo ngubwo abana mbasigaho baratarara bari batoya cyane noneho nsiga n'inzu hariya inzu nsanga yaraguye cyakora ngo baza kububakira bamaze kububakira inzu irongera iragwa noneho aho nziye ndababwira nti mwakongera mukanyubakira nta bushobozi mfite mbega barambwira ngo akarima kari hano hepfo ngo mpinga kandi aho hose nahasize inzu yanjye yari ihari sanga urugo bararushenye aho ngaho aho aba bana babaga sanga bashyizemo abantu barubaka byaraguye gutya birambaraye babinkuriraho amabati barayabika ndavuga ntibakongera bakansanira nkabona aho ubu uri kubahe ubu ngubu ndacumbitse ubuzima bwanjye ni bubi kuko ndacumbika nabanjije ruguri iriya ndahava none ubu nsigaye mba naha ngacumbitse iyo basinze ni ukurara abantu kandi ibiki byose singira mbega singira hano umubyeyi kandi akomeza yifuza ko ubuyobozi bwamufasha akaba yabona ahantu aba ngo kuko ubuzima bwe ngo bukomeje kujya mu kangaratete yifuza yuko mwamvuganira yuko ngewe nari mfunze murumva iyo myaka yose mfunze kandi bajyaga batubwira bati nimutaha muzasubira mu buzima bundi bushya nkomere nk'abandi bantu ariko urumva yuko umuntu akubitiraho nuko yari afunze abantu bagatangira bakanamuhahana wagira ngo usanze ibyabarana birengere barabitwaye ubwo murumva ko n'ubutaka bagiye babutwara bikubira bakurura bakavuga ngo banagusubizayo ngo ugize n'icyo uvuga ngo bagusubizayo Dr. Nahayo Silveri ni umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi tuvugana nawe ku murongo wa telefone yatubwiye ko iki kibazo atigeze akimenya ngo gusa agiye kuba yagikurikirana ngo akareba icyaba kibyihishe inyuma ngo bakaba bagikemura nibura ko afite uburenganzira ku mitungo ye yakurikirana ngo sinamenya aho yabashije niba ariho ariko mu bigaragara nta n'ikibazo cyumvikana yakurikirana akabumo turahahora mu mwese bw'abaturage tuba duhari mu muganda tuba duhari mu bikorwa bitandukanye by'akazi tuba turiyo minisitiri mu kwezi kwahariwe imiyoborere myiza tumaze hari twarahageze inshuro nyinshi ku buryo ubwo ntabwo twamenya ariko twamufasha agenda ajya ku murenge ababwira ikibazo uko kimeze baramuhurira ati icyo yakora nagira imbogamizi yatubwira tukamufasha natwe
Uyu mubyayi kandi avuga ko iyo agerageje kugira ahageza ikibazo cye ngo abaturanyi be ngo bamubwira ko nakomeza kurega ngo bongera bakamusubiza muri gereza, aho we avuga ko mu gihe yamaze imyaka 15 afunzwe azira ibyaha bya genocide, ngo kandi ngo bamubwiraga ko ngo naze ngo azasubira mu buzima busanzwe, ariko ngabo yasanze muri aka kagari ka Kabagesera ngo bakaba bagomeje kumutoteza, ariho ahera asaba ko ngo ubuyobozi bwamufasha kugira ngo iki kibazo afite ngo kibe cyakemuka. Njendi Jehemi Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi o mu majyepfo y'u Rwanda. Aha ni mu mudugudu wa Nyagisenyi hazwi nko mu gasantere ka Duwani mu murenge wa Mbuyeho mu karere ka Ruhango. Aha havuga inkuru y'agahoma munwa. Aha abasore babiri, umwe uri mu kigero cy'imyaka 20 n'undi uri mu kigero cy'imyaka 18, batawe muri yombi n'inzego z'umutekano bakekwaho gusambanya umwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 4. Mukamana Julien ni nyirakuru w'uyu mwana uvugaho gufatwa ku ngufu. Yabwiye BTN TV ko ngo yarasanzwe asiga uyu mwana mu rugo, gakamusigarana na nyirarume wari uri mu kigero cy'imyaka 14 wamufashaga kumurera. Avuga ko ngo ubwo uyu mwana yavaga ku ishuri, ngo yagiye kwihagarika maze ngo bumva arababara cyane. Ngaza kubabwira yuko ngo aba basore bamujyanye mu buriri kuri matera ngo maze bamujya hejuru. Afite imyaka 4 ngo bamurera kandagira ku ishuri. Nabana mu kwitwa Felicien. Eh? Umugabo witwa Felicien afite abana, umwe afite hari 20, undi afite hari 18, ni babiri bavindimi. Ngo rero njyewe nari nagiye gutangira vive bagora ngo tugiye muri vumo. Namusize usigira akana kitwa Amacumi, inyirama wa kakana nyine. Ubwo ngubwo kuko aka kari katayikira nyine muri ntoza nyine. Muri garidiye. Namubwira ati utete kave kwigusha ugasanga ibyahije. Nyirarume ari wowe utekereza. Nyirarume ari utekereza akangaka. Tuvuye ubwo kuri sako akangaka akaboko kajya kabucura kavuye ku ishuri kagiye kunyara babara mu gitsina. Noneho ako kana kanjye kabucura karamubaza ati Gihozo wabaye iki? Ati Mabure na Ruberi ati banjyanye kuri bwa Macumi, Macumi ntekeye bankuramo mayo banjya hejuru. Mukamana Julien ndetse n'abaturanyi be batuye muri aka gace babwiye BTN TV ko ngo ibyaba yari amahano kandi ngari n'agahoma munwa. Turese ko abanyarwanda dukunda kubabarira, ubundi birakazi. Ibi ni se koko ubusuko nuna koko bikabije. Ubu ni uko nuna bikaze cyane. Izi ni ingemwe z'igihugu bari gupfusha ubusa. Impamvu ari agahoma munwa. Ndetse n'umuco w'agahoma munwa karaboneka. Ni agahoma munwa koko kuba n'umwana umusigira abandi bana. Uzi uko babareraga bose barangiza bakamwigisha bakamwigiraho gukorera ibibi kandi bamuhanangira. Aba baturage basaba inzego zibishinzwe gukurikirana amazi ngo bagashishoza basanga abo basore barakoze iki cyaha ngo maze bakaba bakanirwa urubakwiye. Bari gukoranuka ngo abo bana ngo bafashe uyu ngo bari baje kundongora ngo bamubuze ngo bafatwe. Bari mubona kugusebya. Ni ukunsebya ahantu hano tagisi. Fashwe impapuro ziravanye ufunze rujya kuri ribu. Ni ukuvuga ngo bategereje kuzasubira kunyaga gukoresha ibizamini bambaye imiti yo kunywa ukwezi ya sida ngo bari kubamwangira isida. Wasuzumye uwo mwana akabona ikibazo akagitangaza. Leta nimukurikirane, ribu nimukurikirane, nisanga arenganywa bamurenganure bakurikirane bakoze icyaha. Yitwa umwe yitwa Mabure undi yitwa Bubere. Umwana mvuye ikinazi naraye mvuye wambapaboniyara kuri polisi umwana undi agomba gupfa. Ni ukuvuga ngo uwo mwana nyirarume ni akana kamureze uyu mwana yavukiye mu rugo mukobwa wanjye yabiyemo. Ni umwana ntibyabe. Uyu nguyu amubereye nyirarume. Kamutekeraga nagiye gukora vipe kakamugaburira bakararana. Ndaba nagiye no mu bitaro wenda ku bakobwa banjye kakamutekera kakamuhagira. Mbwira ukuntu yajya kumufata akajya kuzana abana mu gasozi. Ubwo abana bo bamereye nabi ntibatuma njya mu rugo barwa. Ubu bintu bigeze kuri ribu ubwo urupapuro navanye bampaye bageze ikinazi baramupima basanga ntabwo ndu yavukanye baravuga ati ntabwo twapfumera ko batuma baramuteye sida ati ubundi ugiye kunywa ya sida ubunywa uzamugarura kuri ku itariki ya mbere z'ukwa 11 kuko dupfa yo kwamaze sida. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone agerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbuye Kayitare Werarisi, ariko kugeza magingo ntagaratwitaba ndetse twamwandikiye ubutumwa bugufi ntabwo narabusubiza. Mu gihe yazatwitabira kwazagaruka kuri iyi nkuru. Binyujijwe muri gahunda zitandukanye, Leta y'u Rwanda ihora iburira abishura mu byaha byo gusambanya abana, nyamara hirya no hino humvikana inkuru za bamwe mu babirengaho maze bakishora muri ibi byaha, ababifatiyemo maze bagakanirwa bakwiye. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni. Aha ndi mu gasantere ka Duwani, ndi mu murenge wa Mbuye. Aha ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'Amajyepfo.